twigeze dufata umucuraguzi hano hepfo i Rubavu. Umucuraguzi yarazaga buri gihe saa 7 saa 8 yabaga ahari. Ndavuga ati hoya ibi ngibi kumbi uko nguko yikubise gutyo n'agakono kiwe harimo n'ikigufa kirekire cy'ukuguru, twamukubise inkoni zitwa izo gukizwa. Kuva uwo munsi kugeza ubu niyo duhuye ahita ampa nk'icuma ati mukozi w'Imana ati unywa agafanta. Uyu munsi araririmba ngo nge ndi umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose, ngeze hehe? Ngeze ku gupfa. Nuko ngo Nebukadinezari ngo abyuke mu gitondo kare kare, arangije arareba neza, aritegereza, atari kuba murabona iyi Babuloni yanjye nubatse we. Ako kanya Imana irarakara, imaze kurakara iravuga ngo na rimwe ntabwo ushobora kugira ute yemwe, ntabwo ushobora kwigabiza ubutwari bwanjye n'icyubahiro cyane. Manje kubasuhuza mwese aho muherereye, Mana we usemba hoberene, nabishobora aka kanya ngo byibuze buri wese muhobere, ariko ndabahobeye mu izina rya Yesu. Amen, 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 amen. Ndabahobeye n'ukuri. Ababyeyi ndabahobeye, inkumi n'abasore ndabahobeye, yewe mwese n'abana bato mwese ndabahobeye mu izina rya Yesu. Haleluya. Umuririmbyi yuzuye umwuka araririmba ngo nari mfite ubwoba ngo nuko mbonye ingabo nyinshi zitugose. Haleluya. Ariko mbonye zitugose. Haleluya. Mishuriwe ubuzima bwacu. Haleluya. Wabugira gute? Hari igihe Satani agezana akagaragaza mu buzima bwawe akakwereka ibiri kuguhiga, ariko uramutse uhishuriwe imbaraga Imana ikurindisha, uramutse uhishuriwe amaboko Yesu azana ku buzima bwawe akurinda kurengera. Haleluya. Nubwo abo wari wiza ari bubona baguciye intege, ariko humura, na Yesu yarabivuze ngo umwanzi w'umuntu nuwo mu rugo. Haleluya. Umwanzi w'umuntu nuwo mu rugo. Umuntu atazi uko uryama, atazi uko wariye, atazi icyo ufite, yakubaza iki? Yakurega iki? Humura rero, baza aho wagwiriye, baza aho wananiwe, baza aho wacikiye intege, bazi ko akazi kahagaze, bazi ko byarangiye kuko bashyizeho iherezo. Bararose bakora ibyo bashoboka, baraguze biremera, barasengeye birakunda, ariko mubwire ngo hari Yesu uje kubikandagira. Hayiwe gikubita ugitsinde. Haleluya. Mureke Imana ikibakubitire kandi kineshe mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Ikiri kukuriza Yesu aje kugikubita. Amen. Nereze ngo naho ngaho. Ikiri kukwiyenza Yesu agiye kuza gikubita mu izina rya Yesu. Bya bindi biri kugukeneye mu nzira uri gucamo, Yesu agiye kuza bikubita abindi. Haleluya. Amen. Gikubita ubindi, gikubita ukindi, Imana igiye kugukubitira Satani n'ingabo ze. Imana igiye kugukubitira abarazi n'abacuraguzi. Ibadihe mu izina rya Yesu. Ubu se niba handitswe ngo nta kizabuza abayuda gutabarwa, inshuti mbi ziri kwiruhiriza iki? Abaneguranye se bari kwiruhiriza iki? Ubusa bari kukwanga biri kubafasha iki?
mwiturize. Imana igiye kubikubita ibidihe mu izina rya Yesu. Twe twibereye mu mwuka dutegereje kuvuka ku mwami wacu Yesu nde Kristo. Ibiri kuza gukanura amaso Yesu arabikubita bidihe mu izina rya Yesu. Ibiri kurambura amaboko yagiye kuvunagurika kuko Imana ntagira birebera izuba, irabikubita ibidihe. Wasenze ngo uzatsindwa, wasenze ngo wamaramara, wasenze ngo oya, irabikubita ibidihe mu izina rya Yesu. Abacuraguzi niba inama mbagiriye barekereraho, ahubwo baze tubasengere bakizwe mu izina rya Yesu. Uko babita mu Giswahili batu bakuwanga, bakuwanga, ngo ndacuragura sindoga. Abari gukora iki? Ndacuragura sindoga, abari gukora iki? Yesu wacu nashimwe cyane. Njyewe umunsi umwe nigeze mfata umucuraguzi. Iyi nkuru nigeze nyibabwiraho, narayivuze mureke nyisubire. Twe twigeze dufata umucuraguzi hano hepfo i Rubavu. Umucuraguzi yarazaga buri gihe saa 7, saa 8 yabaga ahari. Ndavuga ati hoya, ibi ngibi ndabihakanye mu izina rya Yesu. Ndangije nsenga yihe. Ku munsi wa gatatu ndamutegereza. Haleluya. Amen. Ndavuga Mana, ibyamuteraga kuza byongere bimutere azi. Araza. Sibwaje akihagera yakoze ibyo akora, yageraga hejuru y'urugo, sinzi ibintu yatereraga kunzu. Yamara kubiterera yazengurukaga inzu byibuze ngo mu masegonda 2 yabaga amaze kuyizenguruka. Ubundi agahita aza hehe ku muryango. Ewana agiteraho akabuno yari yaguye mu mbere. N'ibikoresho byiwe byose nanjye nkandagira mu nda. Wibeshye uvuge ndakwica, niko namubwiye. Arataba ceceka tezefu. Ari umugabo mwiza w'umukire mwiyo karitsiye. Yari afite inka 4, yubatse. Mana we, akaguru sinigeze nkavanaho, wagira ngo Imana yahise ikamanuriramwo nk'ibiro nka 50. Byose bikora bita bikoca amaho ngaho mu nda, ko nafashije mu nda neza bye. Ndavuga ceceka, urivana ku munwa ndakwica. Muranyo ndamubaza hani wanjye uhari mu yihe misi, ubundi wahageze gute? Kumbi uko nguko yikubise gutyo n'agakono kiwe harimo n'ikigufa kirekire cy'ukuguru, afitemo materiyeri nyinshi cyane. Mbabarire kuzisubiramo ariko byose narabibonye. Ndangije mpamagara abaturanyi kuri telefone, mubyuke muze hano wanye afite umushyitsi uje kunsura aya masaha, muze tumwakire. Baraza. Ewana pe ibiganza byanjye ntago bizi kurwana, nta muntu ndakubita cyangwa mucire, ariko nari mfite inkoni yitwa umunzenzi. Iyo ngiyo narayisohoye. Umugabo wambaye ubusa yaraye ku mazu y'abantu, naramubwiye aho uhindukira hifata naho ngaho. Abantu ati umugabo aratabaza, akubita ziramurya neza, aratabaza, ararira, amarira araza nk'abana. Noneho niho abaturanyi bumvishe ko ndi no kubahamagara. Babagatiye ko wishe umuntu, ko wishe umuntu. Ndababwira nababwira uko mwishe nawe.
namubajije ikintu kimugeza hano iwanjye, si rimwe si kabiri, nakivuge, namara kukivuga nta n'icyo musaba, ndamureka yigendere. Abandi ati nuko umufashe. Yewe umugabo icyamubayeho, twaramukubise turamwicarana buracya. Bugira ute? Yaratubwiye ngo inka zose araziduha, icya burundu kiwe arakiduha, hari amafaranga ngo miliyoni niba ngo ari 2 nangahe ngo arayaduha, turikiriza ariko turamutumbika ibiti. Bajya kubyutsa mugore we n'abana, muze murebe siko nabo baraza. Ndababwira ntago mwamunkura mu maboko. Aha ngaha hagomba kugera polisi, niba yananiwe kuvuga ikintu kimugezaha buri munsi buri joro, yenda haratinya polisi akivuge. Abandi ati buretse kuyihamagara. Nuko turagikubita turakidiha, Imana yari ikitubashishije mu izina rya Yesu. Uko byaragiye nzabisubiramo neza, ariko uwo munsi yahagurutse ajya kugura Bibiliya. Uyu munsi asengera kuri ADPR hari hepfo Umugisha niho asengera. Ubu ni n'umudiyakoni. Twamukubise inkoni zitwa izo gukizwa. Uranyumva? Twamukubise inkoni zitwa izo kugira ute, izo gukizwa. Naho handi yatanga izo miliyoni 3 ngo nta kibazo akagenda. N'ubundi aragaruka akazisubiza, akanazikubaho. Abantu rahumvishije. Twamukubise inkoni zitwa izo gukizwa, kuva uwo munsi kugeza ubu niyo duhuye ahitama nk'icuma ati mukozi w'Imana ati unywa agafanta. Uyu munsi araririmba ngo nge ndi umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose, ngeze hehe? Ngeze ku gupfa. Haleluya, amen. Yamfatishije ku mucuraguzi. Buriya ntabwo gufata umucuraguzi byoroha. Bamwe twaraganiraga uyu muntu uko acuragura bikanga bite, ngo kumufata rero ngo bisaba ngo kugenda ngo ukajya mu gihugu, urumva, ngo wakwambuka amazi ngo ukazana ibuye ngo ryo hakurya ngo ukarizana hehe? Mu gihugu. Ngo iryo buye ngo umuntu ngo arifite niwe ngo abasha gufata umucuraguzi. Ndababwira aho yashaka. Ubu se umuntu ufite ibuye ryo kwizera we ntago yamufata. Umuntu ufite ibuye ryitwa Kristo muri we ntago yafata umucuraguzi. Ngiye nzamufata. Bakambwira buriya nawe ibintu uri kuvuga na amagambo ntago byashoboka, ntago wamufata. Kandi koko nibyo, kuko washoboraga kuzanzamuka yarenze nko mu birometero 5. Ntago nzi force abafite zimutwara nk'igipiramide. Ariko narasenze amasengesho y'iminsi ngahe 2. Maze gusenga amasengesho y'iminsi 2, kuwa gatatu ndamutegereza turahura. Kandi nukuri ntago byigeze bimbangamiraho na gakeya. Haleluya, Yesu wacu nashimwe cyane. Icyo ngira ngo nkubwire uyu mwanya nuko imbaraga z'Imana zikora, imbaraga z'Imana zirabohora. Abakwanga nta ruhare wabigizemo, bibwire Yesu. Senga, nta muntu usenga utsindwa. Senga, nta muntu. Haleluya, amen. Nta sengesho ry'umunyagara ribaho. Warisenga imvura iri kugwa, warisenga ihise, warisenga ku mugoroba, warisenga nijoro, warisenga mu gicuku. Upfa gusenga, ugasengana umwete kandi ugasenga wizeye Imana irakora. Amen. Haleluya. Ndabizi neza ko abantu benshi bari bamaze iminsi bahanganye n'inkoni, bakubitwa kandi bakubitwa izo bita iz'inzirakarengane, iz'ubusa. Ariko muhumure, Yesu yambwiye ngo agiye kubikubita abidiha mu ruhande rwanyu. Yesu yambwiye ngo nze mbahumurize, mbabwire ko ibyo mwarwaniye umwaka utangira
bikagera ukaba wari uheze mutarabishyikira, ibyo ngibyo Imana irabibapfumbatije mu izina rya Yesu. Nimwakire umugisha w'Imana, nimwakire imbaraga z'Imana, nimwakire gutsinda, nimwakire kunesha, nimwakire kubohoka, kuko Kristo aje kubakubitira ibyari biri kubababaza, ibyari biri kubabangamira. Haleluya. Aravuga ngo aho nahereye, aho ngereje, naho asigaye, mutima wanjye himbaza Uwiteka. Mwabindimo mwese mwe nimumushime. Haleluya. Muhimbaze izina rye ryera. Mutima wanjye himbaza Uwiteka. Niwibagirwe ibyiza yakugiriye byose, niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zose. Haleluya. Kandi agacungura ubugingo bwawe ngo butagwa hehe? Muri rwa rwobo. Haleluya. Muhumure, dufite Imana. Abantu barakwanze, barakuremye si? Humura, imbaraga z'Imana ziracyari kuri wowe. Humura, ukuboko kw'Imana kuracyari mu ruhande rwawe. Humura, imikorere iracyari kuri wowe. Ndimo mbona uyu mwaka mushya tugiye kwinjiramo ari umwaka Imana igiye gufungura amasezerano yawe. Uyu mwaka tugiye kwinjiramo Imana itarawusoza irimo imbwira ngo yamaze kugukingurira ikirere, yamaze kugutegurira amaboko mugiye kugendana mu mwaka mushya, yamaze kugufungurira akabando k'iminsi uzicumbagiza, yamaze kugutegurira amazi y'ubugingo uzanywa ugashira inyota, yamaze kugutegurira inkomezi zizagendana nawe ubuzima bwawe, iminsi yawe ntabwo uzananirwa uko byamera kose. Ubundi bakuvuga uko bashaka bakuzi, bareke bakwamamaze, kuko uwo mwanya wo gutanga amatangazo twewe nawe dufite mu Mana. Ariko reka batwamamaze, kuko nayo kwishyura amatangazo nayo twari dufite. Ibyo byose bari kubikorera bwerere, for free, ubusa. Ntabwo ari ubuntu twabugiriwe na Kristo. Hari abo bari gukorera ubusa, bari gukorera muri mwe, muri mayinazi. Yesu nashimwe cyane. Imana yagumanye natwe cya gihe byanze, igumana natwe cya gihe byemeye, igumana natwe cya gihe twabuze hepfo no haruguru. Haleluya. Igiye kuza, haleluya, isobanura iminsi, itandukanya amezi, isobanure ibyumweru, nuko ngo isohoze umugambi wayo n'isezerano ryayo. Haleluya. Imana iri kumbwira ngo ntago bakugusha hasi. Icyakora bari kubishobora ku bwawe, ariko ntago bakugusha hasi n'Imana yawe, kuko Imana yawe ntabwigwa. Mukomere mwihangane, ngo abazi Imana yawe bazakomera. Nibamara gukomera bakora iby'ubutwari, niyo mpamvu bakurwanya, ntibakuneshe, niyo mpamvu bakuroga ntupfe, niyo mpamvu bagukubita ntizikurye, niyo mpamvu urwara ugakira. Nuko isezerano ry'Imana kuva aho Imana yari guhereye iracyari rinze, iracyari ihagazeho. Bareke bateranishwe no kukwigaho, kuko nta nkovu y'uruvugo. Haleluya. Kuko nta nkovu y'uruvugo. Bazavuga bishire, bareke bavuge, bareke bafate imyanzuro, bareke baterane bari kukwigaho, bareke bashyire imyanzuro yabo hariya, bareke bigaragaze, ayowe, bareke, uranyumva? Bagire gute? Bareke bigire nabi, bareke bifata uko bashaka, ariko sinzi niba kubyumva neza. Bareke bakora uko babyumva,
bareke use mbivuge ngo iki. Haleluya. Weho bihorere tu, abigira neza bigire neza, abigira nabi bigire nabi, abipfusha bipfushe, bariki bazi ko ugiye gupfa ariko ntabwo bazi ko ugiye gukira, bazi ko byarangiye ariko ntabwo bazi ko ugiye gutabarwa, bazi ko nta bundi burengezi ufite ariko ntabwo bazi ko aribwo ugiye gusubizwa. Ubwo baza aho wiriwe se naho bahamenya ntabwo bahindura umugambi w'Imana. Ubu si Imana ivuze ngo baho, hari wavuga ngo ntubeho. Imana ivuze ngo haleluya, tambuka wemye, sha ikuzaniraga n'ama escort. Imana itugerire neza cyane. Uriya hari ibintu bijya binshimisha cyane kurushaho. Urabona nk'isezerano ry'umukobwa risohoye, uhita ubona abakobwa nka 70 bahita bajya baza bakuba hafi. Mutoni twaramukundaga, Mahoro yari inshuti yacu, humura tuzakuba hafi rwose ntago watubura. Barangiza yajya muri hajya babyita nk'iki, ni blood shower, ni bread ikibure muri kitchen party. Ubundi yiyambariye ikanzu ye nk'umukobwa mwiza usohotse yemwe mu bikari, n'abandi nabo bakagenda bakazana ya nifomu batisha basaba ari nge uzasigira igifunguzo. Yesu nashimwe cyane. Burya mu rugendo nubwo harimo abageni ariko abenshi nabaherekeza. None y'ubukwe bujya gutahwa n'abantu 400 cyangwa 500, hajya babwahamagajwe n'abangahe? Abantu 2. Humura rero nawe ndi kubona Imana hari abihuruje ku bwawe, hari izigiye guterana ku bwawe, kandi nubwo zari zimaze iminsi ziteranishwa no kukwibazaho, ariko uyu munsi zigiye guteranishwa no kugushyigikira. Ndabona hari amaboko Imana ikinguye ku buzima bwawe, ndabona hari imigisha ikingutse ku izina ryawe, ndabona hari izina rishya wongeye kwitwa, ndabona hari umugisha wongeye kuronka, ndabona hari amarira yibagiranye mu izina rya Yesu, ndabona hari ifirimbi yongeye kuvuga ku buzima bwawe, ndabona hari umugambi w'Imana n'isezerano ry'Imana bikingutse kuri wowe, ndabona hari imbaraga zo gukira, ndabona hari imbaraga zo kubohoka, ndabona hari imbaraga zo kurengerwa, ndabona hari imbaraga zo gusubizwamo, ndabona hari ugukora kw'Imana mu ruhande rwawe, ndabona hari ugukomera mu rugo. Yo Yesu we, no kuri pe Imana iri kumbwira ngo abari bamanitse ibyungu mwongere mu bimanure, kuko indengo y'ifu yongeye kugabanyuka. Haleluya. Ibirayi byongeye kugabanyuka, ibishyimbo byongeye kugabanyuka. Ejo bundi ndi kubabwira ati murabona ko hagarari kurye itumereye nabi, ariko nagiye ku musozi depiwani twari kumwe, mbwira Imana ngo niba uri Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru, gira ikintu ukora imitima y'abantu yururuke. Nukuri Imana iratwumva pe, numva nta minsi 30 inyuzemo, sibyo? 30 ntabwo iragera. Iracyari ya Mana ivuga rero, iracyari ya Mana ikora. Ubu si mwari muzi ko ikiro cy'ibirayi cyava ku 1000 kigasubira kuri 350 we? Iracyari ya Mana rero. 650 irabikubisira bidi ha mwizina rya Yesu. Nuko nguko Imana ikora, nuko nguko Imana ibigenza. Ariko muhumure, iki si cyo gihe cyo kurira, iki si cyo gihe cyo kunanirwa. Erega ngo kuko umwami Imana izantabara. Haleluya. Kuko umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma hakamera nk'urutare, kandi nzi neza yuko ntazakorwa n'iki n'isoni. Yo haleluya. Si igihe cyo kumwara, si wakati
yakubabayuka. Haleluya. Muhumure dufite Imana, muhumure dufite umurengezi wacu, muhumure dufite umutabazi. Iyo akoze biriya ikubise hagarara ikurye, yarangiza ikarindimuka no hasi, iraza gukora n'ibindi. Haleluya, haleluya. Erega ntago tubayeho uko babishaka, ntago dutuye mu masezerano yabo, nta nubwo ducumbitse mu izuru ryabo badupfune dusohoke. Imana yavuganye natwe irahari, nta bundi bufasha ikeneye kuko yo ubwayigize ute irihagije. Ibintu bitavuga Imana neza nibituze nibiceceke, twaba yatabaye turahari, tuzayishima none nejo tuyishime, nejo bundi tubivuga, nibute tubisubiramo, nibyongera twongere kuko ntibidukoze isoni. Amasezerano yose rego ko Imana yatanga nta kindi kiyakomeza ni y'amaraso ya Kristo. Muri kumva? Ni y'amaraso ya Kristo. Ntago bisaba rero ko haza Mosco wanyu, oya, nahataboneka Imana yasenye bayasinye. Si ngombwa ko abavandimwe bayo mutumvikana ngo bamanze bavuga, oya. Nose bazavuga Imana yaravuze? Bazakora si Imana yarakoze? Ntabwo turiho kubwabo mwabantu mwe, nta nubwo ducumbitse mu masezerano yabo. Haleluya. Imana iri kumbwira ngo irabikubise kandi irabidisha. Niwe uzi icyo wari guhangana nacyo, niweho wari uzi urubanza uri kuburana, niweho wari uzi dayimoni uhanganye nawe mu rugo. Ashobora kuba ari uw'inzara, ashobora kuba ari uw'ubupangayi, ashobora no kwambara ubusa, ashobora no kudatunga, ariko humura kuko Yesu abikubise arabidisha. Wari wabona abantu Imana yakubise? Wari wababona? Umugabo bita Nebukadinezari ngo umunsi umwe yarabyutse ari mu gatondo, arangije ngo ahagarara ku gasongero. Buriya abaperezida benshi bakunda gutura ahantu mu musozi, cyangwa bakubaka ibiro by'aba ahantu hirengeye cyane, mwari mubizi, kugira bitegereze umujyi cyangwa igisagara neza. Urumva? Nuko ngo Nebukadinezari ngo abyuke mu gitondo kare kare, arangije arareba neza, aritegereza, atari kuba murabona iyi Babuloni yanjye nubatse we. Ako kanya Imana irarakara, imaze kurakara iravuga ngo na rimwe ntabwo ushobora kugira ute yemwe, ntabwo ushobora kwigabiza ubutwari bwanjye n'icyubahiro cyane. Mubwire ngo Imana igifuhira abantu bayo. Nta muntu wakugabana weho, ntabwo uri ikofi. Nta muntu wakugabana, ntabwo uri akarima k'igikoni. Niko umuntu acaka avuga ati yewe zirasa neza rwose, ati nanjye reka ntwareho mu ntoki. Oya, ntabwo uri akarima k'igikoni ngo abantu bose bajye baza baceho, kandi ntabwo uri insina ngufi abantu bazajya bashyikiraho amakoma ngo baze guca. Oya, uri umuntu w'agaciro, uri umuntu udasanzwe, uri umuntu ukomeye. Ariko uzi umuntu Imana nyiramahoro, nyiricyubahiro yavuze ngo ndemera n'umwana wanjye mutange, ariko umuntu murokora. None abantu bakora ngo dore uko gisa, barakuremye se? Sinzi undi wibeshye ngo abantu beza ngo nabe inzobe gusa. None se abatarabe inzobe tubajugunye? Baremwe nani? Ubuse kobwa ntiyababwiye ukuntu ko yagerageje, aravuga ati rero iki gikara kirankoraho, mureka niciriza bugufi, utuvuta rwose batundangiye, amafaranga yo kutugura ndayafite. Abasore bangahe bakuvuyeho? 5. Aravuga ati rero ngewe ntabwo nakunze uko wasaga, nta nubwo nakunze iyi nzu, aho nashakaga cyagikara cyakindi uri kwirukana.
Aleluya. Ntabwo ari amafaranga bari bakurikiye, si n'ubutunzi, si izahabu mwa bantu. Iyo fesi yawe yarabamotaga, yari ifite rukuruzi, yafashaga imitima yabo. Batekerezaga muri viziyo, bakabona aho ngaho ariho bazaca mu muhanda bishimye, bakumva ko ariho bazaryama bakanyurwa, bakumva ko ariho bazambara, bakumva warangiza ngo ugiye kurwanya umugambi w'Imana. Imana ikubabarire, kabone ko nawe wayisabye imbabazi. Imana ije kugikubita ikigire gute? Igihano Imana yahanishije Nebukadinezari murakizi. Ibaze kubona umwami Imana imuvana mu bwami bwe, iramujyana mu ishyamba. Abiyo ngo amarayo imyaka 7 arisha nk'amatungo, yarameze ubwoya nk'ibisimba. Nuko imyaka ingahe ishize, yibera iyo ngiyo 7, aravuga ati koko Mana urakomeye. Amaze kuvuga iryo jambo, Imana yamubabarira yongera mucyura. Humura abantu bakwibeshyaho, abantu bakugenera ibihe, abantu bagupangira uko uzabaho, ntago bazi umugambi w'Imana kuri wowe. Kandi ibyago byabo nuko bagiye gukubitwa inkoni zikabadiha mu izina rya Yesu, kugeza ubwo bakijijwe bakemera ko Imana igize gute? Ikomeye. Ngewe wansuzugura, ariko ntago wansuzugurana n'Imana yanjye mwe. Ibyo bintu urumva byashoboka? Ngewe unsuzugura rero Imana yanjye. Ngewe unsuzugura rero yampamagaye. Ngewe unsuzugura rero yampaye amavuta. Yano ntago ari amamesa ngo urajya muri Kongo cyangwa mu Burundi. Nta nubwo ari ubuto, haleluya. Nta nubwo ari ubuto ngo turareba abahindi bagira icyo babidufashamo, haleluya. Irabikubita ibidihe, haleluya. Byakarande irabikubita ibidihe, bya gakondo irabikubita byakarande irabikubita ibikwanga irabikubita ariko Mana we waraturengeye. Ariko Mana we waraturengeye. Haleluya. Nukuri muhumure. Imana twarayihamagaye, Covid yaje, Covid igira nka gucya ngome ibiragiye. Imana twarayihamagaye, urusengero barufunze irarufungura. Imana twarayihamagaye, hagarara ukwice yabaye hagarara kurye, nuko irazimye. None ni iki kiri mu ruhande rwawe uri kubona Imana yananiwe? Ni iki kiri mu ruhande rwawe uri kubona itashobora? Ndagira ngo dusenge Imana, ariko dusenge Imana uvuga ngo Mana uvuge kubikubita ukabidiha, uhere mu ruhande rwande, uhere mu ruhande rwande, oya bivuge neza ngo uhere mu ruhande rwande. Iryo ni ryo sengesho tugiye gusenga. Ayiwe ngiraje ibikubita ibidihe, iraje ibikubita ibidihe. Byabirwara wajya gutekereza aho ukumva ucitse intege. Iraje ibikubita igire gute? Iraje ibikubita ibigenzo. Iraje ibikubita ibigire gute? Yabintu byajyaga bituma utageraho abandi barukitsimba. Iraje ibikubita igire gute? Hariho iraje ibikubita ibidihe. Iraje ibikubita ibidihe. Kame hasi icyubahiro n'iki.
ineza ntawayirondora, ineza yawe Mana ntawayirondora, ineza yawe ntawayirondora, ineza yawe Mana ntawayirondora, ineza yawe Yesu ntawayirondora, ineza yawe ntawayirondora, ineza yawe Mana data wa twese turagushima. Nongeye kurira ndirira umurimo wawe, nongeye kurira ndirira imitima yabubatse ubugome, yabubatse uburozi, yabubatse kurwanya iterambere ndetse no kugera mu masezerano kw'abantu. Mana we muririmbye yaririmbye ngo ineza yawe ntawayirondora, Mana we ineza yawe Yesu ntawayirondora, yavanye ubuzima ishyira ubuntu, yavanye hasi ishyira hejuru, yavanye ku cyaha ishyira ku bishazanye n'abakomeye. Ni ukwihindura amazina, abari insuzuguzwa baba abanyabyubahiro, abari basinzi baba ibyamamare. Mana we abari ba nyakabwana baba abami, abandi baba ibishongore mu rugo bwami. Mana we ineza yawe Yesu, ineza yawe Kristo, ineza yawe mwami wanjye, ineza yawe nyiribihe turayihamagaye kuri uyu mwanya, turayihamagaye muri aya masaha y'isaa 9, aya masaha y'imbaraga, aya masaha adasanzwe. Reka ubikubite ibidihe mu izina ryawe Yesu. Abatwangu bahe gukira no gukizwa, abaturwanya Mana tubasabiye umugisha. Data batuvuga nabo bagirira imbabazi mu izina ryawe rikomeye. Dayimoni n'imbaraga ze, Satani n'ingabo ze ubakubite ubadihima, Satani n'ubushobozi bwe bwose ubakubite ubadihe. Ngaho rengera itorero ryawe, rengera abaririmbyi, rengera abanyamasengesho, rengera haleluya. Nami we twese turapfukana ngo tugirirwe neza. Ndabona ko ubutabazi bwawe butujeho, ndabona ko imbaraga n'ibitangaza byawe bituganje. Ngaho turatuje, ushyirwe hejuru muri byose urakoze. Amen.